ejo wundi ahantu twagiye rusororo mbona ahantu ntihariya se nubwo tujya epfo mu kabande hari ahantu ruguru ko ndeba ari heza kuki tudahamba hari ngo hari hari na institution y'abantu abangaba bahari za vinja babo hakwiriye kuba haterwa ibigori na hakwiriye kuba hari ibintu nk'ahari hari hakwiriye kuba hari productive ngo hari reserved aba bantu hakwiriye kujya kuri za vinga umwanya ngo no kuri ya ukwiriye kuba uri productive tugatinyuka tukava muri izi mentalite ntabwo wabugiye kandi nibugiye ngo nahende ne contradiction so mureke dutinyuke banyakubahwa nk'ahandi hirya none ntabwo ari ibya abantu bamwe baturutse twigira no mu bandi iyo ugiye hirya no hino imico hari ukuntu yagira amaginga ubonye ibintu byiza dukwiriye nabyo kubyadoputinga no kugera gukoresha nka insinereta ari byo bavuga ngo ni ugutwika bavuga gutwika ukumva ni ibintu biteye ubwoba itsirabure ndasaba yuko muzagira mu byo muzigaho mureba muzanasure funeral homes muti turenda kwiga ku funeral homes model ya funeral homes ni ahantu heza cyane basomeramo misa abasilamu bajyayo abagatolika bajyayo abadivendisiti bajyayo indiyanizi bajyayo haba hari so lovely tukagira iyo community y'aho abantu basezera kuba ibi by'amasanduku apakiranye yego nabyo ni solution ariko preferable twakwiriye kujya tuyisineretinga bacu birahendutse bitwara ahantu hatoya ariko mu mitwe twebwe bacu umuco yacu turacyahambiriye turagororifayinga turatinya urupfu ne porosesi yo kubaho niba ukurikira imbuga nkoranyambaga cyangwa se ureba amakuru nta kuntu waba utabyumvishe ikibazo cyo gushyingura cyateje impagarara mu ntego nshinga amategeko rwabuze gica dore ko bamwe ati uwo bashyingura bamutwike abandi bati uwo bashyingura bamutabe abandi ngo umwe yarizigamye kumva azashyirwamo ariko abandi ati ubundi se kuba wapfuye kuki urushya abantu kandi wamaze gupfa wapfuye ntakarushya abantu kandi n'ubundi no ku isi yaba urushyaga ntabwo bishoboka ni ikibazo gikomeye cyane ariko umwanzuro wafashwe uraje wumve byose rero byari bibaye dore ko ari ikibazo cyateje impagarara rwose muri Inteko Ishinga Amategeko ku bijyanye n'uko bajya bashyingura abantu ndetse yewe n'uburyo byajya bikorwamo ariko se ku giti cyawe wumva bimeze bite ari uko batwika umuntu ndetse yewe no kuba bamushyingura bisanzwe urabyumvute ariko reka tutandi twumve ino nkuru uko byagenze mu Inteko Ishinga Amategeko turavuga ngo ishyingura bisigaye bihenze reka mbabwire uko bidakwiriye guhenda ndumva twageze mu furu twageze mu nkwi n'iki ntibikwiriye kuba kuriya dufite tekinoloji insinereta baragushyira mu insinereta mu minota ibiri akavuga araturuka hariya uragiye ntabwo bihenda birahendutse tugomba banyakubaho nkasaba yuko ahubwo dukwiriye kuba aba mbere mu gutinyura abanyarwanda usigaye ubona some institutions iyo birababaje some institutions ejo wundi ahantu twagiye rusororo mbona ahantu ntihariya se nubwo tujya epfo mu kabande hari ahantu ruguru ko ndeba ari heza kuki tudahamba hari ngo hari hari na institution y'abantu abangaba bahari za vinja babo hakwiriye kuba haterwa ibigori na hakwiriye kuba hari ibintu nk'ahari hari hakwiriye kuba hari productive ngo hari reserved aba bantu hakwiriye kujya kuri za vinga umwanya ngo no kuri ya ukwiriye kuba uri productive tugatinyuka tukava muri izi mentalite ntabwo wabugiye kandi nibugiye ngo nahende ne contradiction so mureke dutinyuke banyakubahwa nk'ahandi hirya none ntabwo ari ibya abantu bamwe baturutse twigira no mu bandi iyo ugiye hirya no hino imico hari ukuntu yagira amaginga ubonye ibintu byiza dukwiriye nabyo kubyadoputinga no kugera gukoresha nka insinereta ari byo bavuga ngo ni ugutwika bavuga gutwika ukumva ni ibintu biteye ubwoba itsirabure ndasaba yuko muzagira mu byo muzigaho mureba muzanasure funeral homes
muti turenda kwiga ku funeral homes, model funeral homes. Na ahantu heza cyane basomeramo misa. Abasilamu bajyayo, abagatolika bajyayo, abadivendisti bajyayo, indianizi bajyayo, haba hari so lovely. Tukagira iyo community y'aho abantu basezera kuba. Ibi by'amasanduku apakiranye apakiranye. Yego nabyo ne solution ariko preferable. Twakwiriye kujya tuyisineretinga abacu, birahendutse, bitwara ahantu hatoya, ariko mu mitwe twebwe bacu umuco yacu. Turacyahambiriye turagororifayinga turatinya urupfu ne process yo kubaho. So tubanze natwe kandi tuzajye tuvuga ibyo dushaka bazadukorera tutabaje abo twicarana ariko wowe ushaka ngo bizagende bazagutwike cyangwa bizane uzi ko tukirigira ibanga turatinya ni ikintu kidadiscuss kandi twese tuzapfa mwumve iyo contradiction twese tuzapfa tubitinyuke tuvuga uko tubishaka ntituzajye tunaba umugogoro mu gutekereza kubo dusize inyuma uburyo bundi buragomba gutekerezwaho bwafasha ari ubwateganyijwe mu itegeko ariko no gutekereza ubundi buryo dushobora gukoresha butandukanye nuko twashyinguraga ubundi itegeko ryari ririho ntago ryabuzaga kuba twashyingura mu buryo busanzwe tutubakiye imva n'amakaro biteganya ari imva zisanzwe n'izidasanzwe bivuze ngo ubwo buryo bwo gushyingura n'ubundi bwakoreshwaga kera ni uburyo abantu bashobora gutekerezaho kuko ariko navuga ko abashinzwe cyane cyane ibijyanye n'ubuzima ndetse n'ibidukikije badufasha cyane kumenya igihe washyinguye muri ubwo buryo mu gitaka bisanzwe n'igihe washyinguye mu makaro cyangwa wakoresheje ibikoresho biramba ni ikihe gifasha kugira ngo bizorohe nyuma y'imyaka runaka kuba wakongera gukoresha aho hantu dutekereza yuko n'iyi gahunda ihari yo kugira ngo itegeko rivugururwe nibyo bikwiye kwitabwaho bikarebwa hakarebwa uburyo navuga ngo buhuriweho uburyo bwahurirwaho abantu bose bashobora gushyinguramo butanga agaciro ku kiremwa muntu kuko itegeko nshinga riteganya ko umuntu niyo yaba yapfuye ari umunyagitinyiro agomba kubaho agahabwa agaciro n'icyubahiro mu gihe cyo gushyingura ariko nanone tukabikora mu buryo butaremereye abaturage uyu munsi ubona rwose nuko hari umuco wo gutabarana igihe umuntu yagize ibyago abantu bakitanga bagatanga amafaranga bagafasha umuryango hashobora no kugira n'ikibazo cy'abashobora kunanirwa gushyingura bapfushije umuntu ibyo byose rero dutekereza yuko guverinoma mu gutekereza ikindi cyakorwa cyafasha kugira ngo tugabanye ikibazo cy'imikoreshereze y'ubutaka uyu munsi nibyo babitekerezaho bakazabishyiramo kuvugurura itegeko bizakemura byinshi mu bibazo byagaragaraga cyane cyane ntabwo ari byose ariko hari byakemuka nka kiriya kijyanye no kuba uyu munsi abantu bari baramaze gushyingurwa irimbi rigafungwa hanyuma abantu bagatangira kwimuramo imibiri bayijyana muri indi irimbi icyo ni ikintu itegeko rishobora gukemura kubera yuko irimbi ryamaze gushyingurwamo rikanafungwa ubundi utegereza ya myaka itegeko ryateganyije kugira ngo uzakore ibikurikiyeho noneho iyo wimuye biba bivuze ngo utangiye bundi bushya ni nko gutangira bundi bushya icyo ni ikibazo gishobora gukemuka ariko ikindi ni uko amategeko yose uyu munsi dufite yagiyeho mbere y'uko dufite iri tegeko nshinga rya Repubulika ry'ubu yose tugenda tuyavugurura kugira ngo duhuze icyo gihe rero mu kubikora hajya harebwa n'ahaba hari icyuho niba ari ibipimo n'imbago zirimbi ndetse n'imva byose bikazarebwa ariko ubundi iri tegeko rikoze neza ryari ryateguwe neza rikoze neza ku buryo ingingo nizo nkeya zazavugururwa ariko impamvu twavuze ngo bazite kuri ibi bibazo byose byagaragaye ni ukugira ngo haba ibirebana n'itegeko haba n'ibitarebana n'itegeko byose bizitabweho kugira ngo abaturage bunganirwe dutekereza ko umuco n'imyumvire ni ibintu bigenda bitera imbere baba abayobozi baba abaturage twese turi abanyarwanda umuco rero uko ngira ngo minisiteri ya mino umwe niyo yatubwire ko bashaka gukora ubushakashatsi kugira ngo bazamenye uko abaturage babyumva ariko hari ubwigeze gukorwa bugaragaza yuko bamwe babyumva cyane cyane abakiri bato wenda abakuru nibo byagora ubwo rero njye nkeka yuko ikijyanye no guhindura imyumvire
n'ikintu gikorwaho. Kera byari twagiraga kesi z'abantu batari bazi no kwambara inkweto barabikangurirwa barazambara. Twahinduye ibintu bikomeye muri iki gihugu, leta yahinduye ibintu bikomeye, abaturage nkeka yuko igihe cyose babwirwa bagakorerwa ubukangurambaga ariko berekwa ikibaho igisubizo bashobora kukigana kandi bikatureba twese. Ibi ari byo abaturage bisize abayobozi twese tukabijyamo. Ariko twumva ministeri zifite mu nshingano zabyigaho neza zikanaganiriza abaturage. Ariko abaturage ikintu twabonye aho twagiye tujya gusura aya marimbi, bakeneye kubona uburyo bwo gushyingura kandi butabahenze kandi bunabegereye, kuko hari abadafite amarimbi naho bashyingura uyu munsi.